abantu bazi gusoma ibihe abantu bagasoma ibihe byawe bakareba ibihe byurimo barangiza bakakwihebesha bakakubwira ngo byarangiye urasenga usenga iki byarangiye urajya kwivuza wivuza iki waruzi yuko umurwayi muvuga ngo byarangiye Yesu ashoboye kumukiza akamuha ubuzima narabibonye mbonye Yesu azura abantu benshi batandukanye hari umubyeyi umwe yigeze kunsanga kera igicera nsanga ku rusengero ahetse umwana we mu mugongo azarira umwana yapfuye uko niko kwizera uwutizera yagahamagaye abaturanye uwutizeye yagahamagaye inshuti akavuga ati umwana wanjye byarangiye ariko uyu mubyeyi umwana we yamaze gupfa arangije yari umwana ngira ngo afite nk'imi yari umwana ngira ngo nk'umwaka umwe n'igice arangije amushyira mu mugongo ngiye kubona mbona aje ku rusengero arira arambwira ati pasta umwana wanjye arapfuye mfasha dusenge uko niko kwizera farushira Yesu iyo ushiriye urupfu rwawe Yesu Yesu aruzana mu buzima come on hallelujah fata urupfu rwawe uruzanire Yesu urebe ko atakuha ubuzima araza kuko yaje yizeye kandi yaravuye hehe ntago yaravuye hafi ntago uwo mubyeyi yaraturanye n'urusengero ntago yaratuye hafi y'urusengero yari kure hari distance ariko agenza ibirenge n'umwana we muhetse ndagira ngo urebe ikirometero yagenze ngira ngo hagati y'urusengero nawe hafi hari ikirometero ndagira ngo urebe ikirometero yagenze ahetse umwana wapfuye mu mugongo ariko yanze kwemera ko umwana yapfuye ahubwo amuzaniye Yesu kugira ngo amuzure ndashima Yesu ko atajya koza isoni abamwizeye yaraje nanje nakamubwiye nkuko Yesu yabwiye wa mugore wamukozeho arwaye imugongo akambwira ati mugore kwizera kwawe kuragukijije nanje nuko nguko nabibonye nambwe ni wa mugore kubera kwizera kwawe umwana wawe arakira umwana wawe arazuka mfata wa mwana mufata mu biganza ndamusengera ndongera ndasenga mpamagara Imana na nyina w'umwana arimo kuririra Imana tugiye kubona tubona umwana arambuye amaso Hey, urashaka kuvuga ku Imana idakora. Imana yacira akora. Nuzareta zisi zahinduka nubwo abari isi yahindura ibintu nubwo bazana indi myizerere n'indi mvugire nta kijya gihindura ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka. Ijambo ry'Imana nirihinduka Yesu yararejo n'uyu munsi nikori nikoza aho ihe byose. So uyu mutware w'abasirikare atuma kuri Yesu kuko umugaragu we yendaga gupfa ngo kuko yari yumvise iki uwo yumvise inkuru ya Yesu amutumaho bakuru b'Abayuda kumwinginga ngo aze gukiza umugaragu we yumvise iki ndashaka kuvuga ngo iri jambo wumva niryo rikugirira neza ijambo tuvise nirishobora kukurokora ijambo wumvise niryo rirama kwizera mu mutima wawe ariko ijambo tuvise ntacyo ryakumarira niyo mpamvu ugomba kumva neza amatwi Imana yaguhaye ntabwo ari ayo kumva ibibi gusa amatwi Imana yaguhaye ntabwo ari ayo kumva byacitse gusa amatwi Imana yaguhaye ntabwo ari ayo kumva iby'abanzi bawe bakuvuzeho amatwi Imana yaguhaye icyambere cy'amatwi yawe ni amatwi agomba kumva Imana iyo wumvise Imana ubuzima bwawe burahinduka iyo wumvise ijambo ry'Imana ukaryizera mu mutima wawe ukaryakira mu mutima wawe ubuzima bwawe burahinduka nje kuvugana nawe yuko ubuzima bwawe bugomba guhinduka ubuzima bwawe bugomba guhinduka kuko ubuzima bwawe ntago bushobora kumva Imana bimeze nk'ubutaka burimo kunywa amazi iyo ubutaka bwumiranye izuba ryaravuye nkuko ubu ngubu izuba ryavuye ariko imvura ikamanuka ikava mu kirere ikamanukira bwa butaka ubutaka buranywa ubutaka buragotomera amazi akinjira imbere mu butaka ubutaka bugashobora kumeza ibimera ubutaka bugashobora kumeza ibyatsi bugashobora kumeza ibiti kubera yuko buba bwabonye umugisha w'imvura nje kukubwira nawe yuko ijambo ry'Imana ni umugisha ku buzima bwawe uyu mutware ngo yumvise amagambo yumvise inkuru ya Yesu
Hallelujah. Uyu mutwara yumvise inkuru ya Yesu. Ndagusengera wowe wumvaga inkuru mbi gusa, ukumva inkuru z'abaguhiga, ukumva inkuru ya byacitse, ukumva inkuru kubuzima burangiye, ukumva inkuru yuko ibintu bikomeye. Nje guhindura inkuru wumvaga. Ndakubwira ngo wumve inkuru ya Yesu, kuko Yesu ahageze arakubita kemeza. Yesu ahageze ahindura imyumvire y'abantu. Yesu ahageze ahindura abana b'abasore bari bari mu biyobyabwenge bakava mu biyobyabwenge. Ndashaka mbabwire, iki gihugu cy'u Rwanda gikeneye ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza buhindura imitima y'abantu, ubutumwa bwiza bwemeza abantu, ubutumwa bwiza bituma abantu bihana, abanyarwanda nibihana bakagarukira Imana, ubuzima bwabo buzahinduka. Ariko uko abanyarwanda barushaho kujya kure y'Imana, niko bazarusha aho kubabara mu buzima. Uyu mutware yumvise inkuru ya Yesu, amutumaho abakuru b'Abayuda kumwinginga. Yumvaga yuko Yesu atashobora kuza, kuko we ntabwo yaraziranye na Yesu. Ntabwo uyu mugabo yaraziranye na Yesu. Yari umunyedini mwiza wubakira Abayuda amasinagogi, yari umunyedini mwiza wubaha Imana, ariko kubyerekeranye n'agakiza, kubyerekeranye na relationship na Yesu ntayo yari afite. Hari abanyamadini benshi beza cyane, n'abana beza bakora imirimo, bakubaka amasinagogi, bakubaka za kiliziya, bakubaka imisigiti, ariko ikibabaje ibyo byose barabikora, ariko ntabwo bafitanye relationship na Yesu. Oh, ni bibi cyane kuba umuntu mwiza ugakora imirimo myiza ariko udafite agakiza. Agakiza niko ka mbere, imirimo igakurikira. Imirimo nta kibazo kuyikora myiza, gukora imirimo myiza ni nta kibazo, ariko agakiza niko ka mbere. Kuko mu Baroma haravuga ngo bose bakoze ibyaha ntago bigeze bashyikira ubwiza bw'Imana, ngo nicyo cyatumye Imana yohereza umwana wayo Kristo Yesu kugira ngo aduhe kwimwizera, duhereko dukizwe kubwo kwizera, tudakijijwe kubw'imirimo myiza. Imirimo myiza izaduherekeza, imirimo myiza izaduherekeza, ariko zikizatujya imbere n'agakiza. N'uyu munsi wa none wemere gukizwa. Gukizwa ni iki? Gukizwa ni ukwizera Kristo mu mutima wawe, ukamwizera ko ari umwami wawe, ukamwizera ko yaje kubabarira ibyaha byawe, ukamwakira mu mutima wawe. Naho ahuri akakanya Yesu wamwizera ukamwakira, ariko si ukwatura gusa ngo watuje akanwa kawe wijeje umutima wawe. Ako kanya Bibiliya iravuga ngo iyo watuje akanwa kawe, iyo wijeje umutima wawe ukatuza akanwa kawe, urakizwa, uzakizwa. Ariko gukizwa kuko ari urugendo. Iyo umaze kwatura no kwakira Yesu mu buzima bwawe, bigusaba to change your ways, guhindura imigendere yawe. Yesu wa wundi waje muri wowe, umwuka w'Imana waje muri wowe, aguha imbaraga zitsinda icyaha. Icyaha cyari cyarakubase, warahindutse imbata y'icyaha, warahindutse imbata y'ubugome, y'ubujura, y'ubusambanyi, yo kwiba, yo kubeshya, yo kurarikira, yo kwiheba, yo gutinya. Icyo cyaha cyakubase, Yesu arakivunagura, Yesu akigukuraho, yarangiza akaguha ubuzima bushya, ugatangira urugendo rushya rwo kubana na Yesu. Uyu mukuru w'abasirikare rero, navuga ngo uyu mutware w'abasirikare yari afite ikibazo. Ikibazo cye, yakundaga Imana, agakorera n'idini. Ni benshi cyane bubaha amadini yabo, bagakora imirimo myiza ariko badakijijwe. Ava muri iyo dini ye akajya gusambana. Ni umugabo afite idini, aragenda kaka n'amakasakaramentu kwa padiri, akagenda kanabatirisha abana be, iyo mihango yose y'idini akayubaha. Ariko ntibyamubujije kuba afite inshoreke ku ruhande. Mu cyongereza bayita ngo ni side dish.
ngo ni ngo side dish urabizi yigiye ku meza hari ibyo bita main dish ni wa muceri watetse za nyama watetse ni yenda noneho ntago ari ibyo byonyonudye ku meza z'abakire hari icyo bita side dish utuntu two ku ruhande mbese n'utwo kurya two ku ruhande utuboga utu do saladi utu juice mbese saladi jikubuji n'ubundi buba washyize ku ruhande ubwo babwita side dish so hanze hano mwisi iyo umugabo yataye afite umugore akajya ku ruhande agafata inshoreke bayita ngo afite side dish mu cyongereza bakunze kubivuga gutyo side dish mbese afite ako kurya yishyiriye ku ruhande ako kurya rero wishyiriye ku ruhande ugasiga umugore wawe ako kurya wishyiriye ku ruhande ugasiga umugabo wawe icyo ni kigaragaza yuko utarahura na Yesu ni kigaragaza yuko udakijijwe kuko Yesu yumaze gukizwa izo ngeso mbi urazireka iyo mico mibi urayireka ntago waba ukijijwe ufite umugore wawe kandi umuntu ujya gusambana niyo mpamvu iyo dini yawe yurimo ntakikumariye uyibayemo imyaka n'imyaka ariko ntiyigeze guhindura icyo nicyo kigaragaza ngo idini ntago irimo agakiza ahubwo agakiza uwo akakuzaniye waramwibagiwe umufite ku izina ko wamwizeye ariko ntago wigeze umwemerera ngo wature ukizwe uve mu byaha kuva mu byaha na mahitamo yawe it's a U-turn uratane ngo ugahindukira ukamwizera ukamuha ubugingo bwawe imana yashimwe cyane so icyo nashaka gukora rero iyo mugabo koronel umugabo ntago ari koronel yahubwo numugabo ngo yari umutware umutware w'iki yari umutware w'ingabo yari umutware w'abasirikare imana yacishimwe cyane yari umutware w'abasirikare ariko yari umunyedini mwiza yari afite kwizera yuko imana igikora ibitangaza yumvise inkuru za Yesu yumva ibyo imana imukoresha aravuga ati ariko yaza nanjye akanyereza umugaragu kuko rero atari afite relationship kuko atari afite aho ahurira nawe ndakubwira ukuri ngo ni amakuba kuba muri iyi si udafitanye na Yesu personal relationship Yesu udafitanye nawe ubusabane ariko uzi igihe cyose kujya gushaka ngo Yesu agukorere ukabanza kunyura mu bandi bantu wowe utazi gusenga ukajya gutanga amafaranga niba abahanuze binyoma ngo kugira ngo bagusengere niyo mpamvu abahanuze binyoma beze muri iki gihe ni benshi cyane ariko ugatizana ibihumbi ijana ndagusengera umugabo aragaruka zana ya televiziyo yo mu nzu ndagusengera ibibi bifeho kandi bene abo nibo mukunda mama w'amahanga ubabwiza ukuri akabasengera imana igakora ibitangaza igahindura ibintu papa w'amahanga ubabwira akabigisha akabayereka uburyo imana ibakorera ibitangaza akagufata akakwigisha uburyo wakwiga kuroba ifi kugira ngo urekere aho gusabiriza ifi akaguhuza na Yesu Kristo ntumve bene aya magambo ahubwo mukirukanyira mu byumba aho babahamagaye ngo yo hano byashyushye umugore bakababeshyeshya ibitangaza nyamara ibitangaza biva ku mana ariko ndashaka nkwereke ngo uyu mugabo nubwo atari afite busabane na Yesu nibura hari abo yari afitanye nabo busabane bamugejeje kuri Yesu barangije aba bakuru b'amasinagogi baragenda binginga Yesu baravuga turakwinginze uriya mugabo ni umugabo mwiza cyane ndashaka umwe ngo ineza yawe ntukarambirwe gukora neza ntukarambirwe kugirira neza abantu abantu mu buzima ineza yawe imbenwe na bose niko ijambo ry'Imana rivuga cyane cyane ukorere neza abakozi b'Imana ukorere neza abakorera Imana mukuri no mu mwuka ukorere neza abo mu nzu y'Imana abizera ubakorere neza iyo mirimo myiza ukorera abana b'Imana ntabwo Imana izayibagirwa imirimo myiza yushobora gukora ugashyigikira ubu butumwa bwiza iki kiganiro ubuzima buhindura amateka ukagishyigikira ubutumwa bwiza tukakomeza tukabuvuga bakagera mu mahanga yose ukaba waza ugashyigikira ukubaka studio dukorera mu kayuba itunganya ukagura amakamera ukagura amakompyuta ukavuga uti bakozi b'Imana ngaho nimuvuga ubutumwa bugere hose ubukozi igikorwa gikomeye hari igihe uzakenera ubutabazi bw'Imana bikoroha cyane mama w'amahanga guhamagara Imana ako kanya ikamanuka mu buzima bwawe hari igihe cyane uzapfukama wasenga kubera ibyiza wakoreye Imana isengesho ryawe rikumva ikanabyoroshye nimukirengagize imirimo myiza yo mu bwami bw'Imana nimukirengagize gukora neza icyafashije uyu mugabo ni imirimo myiza ari yarakoze yubaka amasinagogi yubaka inzu z'Imana
wowe ukoze iki mu buzima bwawe kugira ngo wubake umurimo w'Imana iyo wumva tuvuga ubutumwa mbese ntubona ko bidusaba byinshi cyane kugira ngo ubutumwa bukugereho nawe hari icyo wakora ndabashimira mwese ababa muri $2 campaign babandi wibuka ariko aho Imana iguhereye umugisha ukavuga uti $2,000 ndabitanga ukavuga uti $3,000 ndabitanga uyu munsi wanona amadolari abiri yarenze $2,000 ushobora no gukora ikirenze amadolari abiri ushobora kwizera Imana ukavuga uti Imana nanjye ngomba gufatanya na mama w'amahanga tugakora umurimo wawe niba kababeshye imirimo myiza ni ingenzi mu bwami bw'Imana iyo mirimo myiza uyu mugabo yakoze niyo yarokuye umugaragu we kuko yabonye bamwegerera Yesu cyaje atarashoboye kwigera Yesu waruzi yuko hari n'ubuzima tunyuramo mu buzima waruzi yuko hari imibereho tugeramo twebwe nk'abantu n'uwasenga gukananwa gusenga ukabukeneye ba abandi bashobora kuguheka bashobora guhagarana nawe mu masengesho byagukomereye byakunaniye ndagusengera mu izina rya Yesu ngo icyo ngicyo ujye ukizirikana buri munsi umenye yuko iyo wizeye Imana no kuyikorera urayikorera umwami Imana bampera umugisha ndabaturaho umugisha w'Imana mwese aho muri ndabaturaho umugisha w'Imana mwese abadutega amatwi ababa mu byaro muri kure cyane rimwe na rimwe kugera hano Kigali biba bibagoye ariko mukagerageza uko mushoboye ukavuga uti ngomba kugenda nkaterana kuri iki cyumweru rero ku cyumweru saa tatu ndagutumira kuri Life Givers ndagutumira kuko nateguye gusengera abantu mwese mufite ibibazo abantu mwese muremerewe kandi nawe utaremerewe uvuga uti njyewe byose ndumva ari byiza ushobora kuba mu buzima bwawe hari ikibura ushobora kuba icyubura kuri iki cyumweru ari bwo ugomba kukibona ndagutumira kuri iki cyumweru saa tatu zizagusange muri Life Givers ubuzima bwawe ndakwereka ko Imana igiye kubuha icyerekezo gishya ndahanurira ubuzima bwawe vuga ngo ubuzima bwawe nicyo gishya kugendererwa kwawe nicyo gishya Yesu akugenderere Yesu agufateho Yesu akugirire neza Yesu ahindura amateka yawe Imana ikumpere umugisha